Bihe byiza kuri mwese mukomeje kugenda mubana natwe mu makuru n'ibiganiro dukomeje kugenda tubategurira umunsi ku wundi, kanizere ko aho muherereye hose mu bice bitandukanye mumeze neza cyane, mukomeje kugubwa neza. Niba uri mu Rwanda, mu majyepfo y'u Rwanda, mu majyaruguru, iburasirazuba y'u Rwanda, iburengerazuba n'umujyi wa Kigali, reka mwese nizere ko mumeze neza. Namwe mudukurikira muri Rwota Masimbi, nizere ko mumeze fresh. Reka rero mbonereho kubaha ikaze. Birumvikana ko tuba tugeze muri wa mwanya tugenda tubagezaho amakuru abakomeje kugenda avugwa mu bitangazamakuru ku mbuga nkoranyambaga, ndetse niba bikomeje kugenda bibera hirya no hino aho dutuye, aho ngiye ukomeje kugenda mbagezaho aya makuru. Nkomeje kuba umuhungu wanyu Mr. Hap Big Boy Big Mind Dijo, kenda bakunda cyane rero kandi mbaha ikaze kugira ngo tubane mu makuru nabateguriye muri aka kanya. Muri aka kanya tugiye kunyarukira mu karere ka Rusizi. Mu karere ka Rusizi rwose ndabona umugabo w'imyaka 63 yaje kuba yakora amabara atabaho. My friend, ibi bintu ntago bikwiye. Bamwe bavuze bati uyu muntu ashaka kuba afite ikibazo cyo mu mutwe, ariko noneho ibi akaba bikoze nyuma yuko n'ubundi ngo yarasanzwe yumvikana avuga amagambo atari meza ku buyobozi bukuru bw'igihugu cy'u Rwanda. Amakuru avuga ko rero umugabo witwa Bwarikera Bonaventure w'imyaka 63 y'amavuko yaje kuba yasangwa amaje guhanura ibendera ry'igihugu ku kagari. Yaramaje kurimanura arifite, abaturage bahita bamucakira, bahita bamushyikiriza inzego zibishinzwe cyangwa se inzego z'umutekano. Kuri ubu ngubu akaba yarangije gushyikirizwa inzego z'umutekano. Bibyabereye rero mu karere ka Rusizi, mu murenge wa Gikunda Mvura, mu kagari ka Kizura. My friend, yaje kuba yahanura rero yamanura ibendera ry'akagari ka Kizura, hanyuma bahita bamufata. N'abaturage bamwifatiye, ntago ari ukuvuga ngo ni inzego z'umutekano cyangwa se wenda ngo bamutanze amakuru ajya gufatwa. Murabibona ku ifoto yuko nawe ubwe aryifitiye mu izosi. Abaturage bamufashe mu maboko kabisa, bamukomeje cyane kugira ngo atirukanka. Bikavugwa yuko rero uyu mugabo ngo yarasanzwe azwiho imvugo zitari nziza ku buyobozi bw'igihugu. Ibingi bikaba bije nyuma yuko ayo makuru y'izo mvugo ku buyobozi bukuru bw'igihugu yaragiye yumvikana, ariko akeshi na keshi ntafatwe. Kuri ubu ngubu rero akaba yakoze icyo gikorwa. Ibingibi akaba ari icyaha gihanwa n'amategeko. Bamwe bavuze bati umugabo ashobora kuba afite ikibazo cyo mu mutwe, abandi bati abantu bariyanga. Uyu nguyu rwose yakoze yiyangaga cyane. Hari igihe rero hagenda wumvikana ngo ibendera ryabuze hakabura uwaritwaye, ariko uyu nguyu urumva ko yaragiye guteza akaga abaturage. Niyo mpamvu ubuyobozi bubashishikariza kwicungira umutekano namwe ubwanyu, kugira uruhare mu kugira ngo umutekano wanyu ube mwiza kurushaho. Kuko iri bendera iyo riza kubura ko byagenda kose, abaturage batuye hafi aho ngaho ntago byari kuborohera, bari kuvuga uburyo ibendera ryagiye. Abaturage rero bicungiye umutekano nk'uko babisabwa, bahita bafata uwo mugabo amaje kurimanura. Ngayo nguko birumvikana ko rero bidakwiye yuko uyu muturage ugomba gufata umwanzuro kujya kumanura ibendera ry'igihugu ku biro runaka, kuko ntago ibingibi bikureba kandi nta nubwo ubifite mu burenganzira bwawe. Ntago birimo, ntago bifite ububasha. Hari ababishinzwe nabwo bikaba iyo ari ngombwa. Ubwo rero turakomeza kugenda tureba ese byagenze gute, yisobanura yavuga ngo iki, yahawe ibihe bihano. Ibyo byose turakomeza kugenda tubikurikirana, ariko mwumve ko bidakwiye. Ngayo nguko ndabakunda cyane, naho mu kanya mu yandi makuru n'ibindi biganiro ndakomeza kugenda mbategurira.